Red Blue JD. Kajeru katwe twarebye amateka y'umwami Kigeri wa kane Rwabugiri wategetse u Rwanda hagati y'umwaka w'1853 n'1895 twe twabonye ku ngoma y'uyu mwami Kigeri wa kane Rwabugiri ari nabwo yaje gushyiraho uzamusimbura ariwe Mibambwe wa kane Rutarindwa uyu nguyu rero Mibambwe wa kane Rutarindwa ise amaze gutanga mu mwaka w'1895 niwe wahise yimikwa amaze aba umwami Rwanda. Uyu rero Mibambwe wa kane Rutarindwa ntabwo yamaze igihe kinini ku butegetsi kuko yaje gukorerwa icyo umuntu yakwita kudeta. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero tugiye kwibanda cyane ku mateka ya Mibambwe wa kane Rutarindwa, tuze ndetse no kuvuga by'umwihariko ku ntambara yo ku Rushushu. Iyi ntambara ikaba ari intambara yabaye nyine ku butegetsi bwa Mibambwe wa kane Rutarindwa. Ku musozo wayo uyu Mibambwe Rutarindwa akaba yari yahuye hanyuma ayisimburwa na Yuhi wa kane Musinga. Ese iyi ntambara yateguwe te? Ese ubutegetsi bw'uyu nguyu Mibambwe Rutarindwa bikagenze gute? Nibyo tugiye kureba mu kiganiro umurage w'amateka cy'uyu munsi. Nkuko bisanzwe muri kino kiganiro nkaba ndi kumwe na Bwana Muvunanyambo Apollinaire, Vice Perezida w'Ishyirahamwe Inteko Izirikana. Murakoze. Ni koko Kigeri wa kane Rwabugiri amaze gutanga bimitse Mibambwe wa kane Rutarindwa, ariko n'ubundi Kigeri wa kane Rwabugiri yasize amwimitse by'agateganyo, ariko noneho byabaye ngombwa ko amaze gutanga bakora indi mihango yihariye yo kumwimika kugira ngo berekane ko ari umwami w'ukuri, umwami nyine ku buryo bukurikije imihango y'ubwiru. Imihango yo kwirabura no kwera rero yabereye Masango, ahantu hagati y'akarere ka Ruhango na Muhanga. Niho Rwabugiri yujuje urugo rwe yari yaragurije muri Kanama 1895 mbere y'uko ajya mu Bunyabungo bwa nyuma, aho yaguye nyine binja mu karwa kitwa Ibinja. Rwabugiri yahaye umutware Bayibayi inshingano zo kubaka ingoro ye aho nyine Masango. Nyine muri urwo rugo Rwabugiri yari yatangiye kwikanga amarozi kuko yari yamaze guhitana umuntu umwe bari babeshye bashyikaga ko yamuroze. Amarozi yamuhitaniye aho bita Ibenja nyine mu Bunyabungo. Rwabugiri amaze rero gutaha urugo rwe rw'ikiyanja hanyuma Masango niho yatangiye umuntu witwa Ntambara mwene Rubindo bamushinja ko yari yishe yashatse kuroga Rwabugiri. Ubwo rero imihango yo kwirabura no kwera irangiye, byabaye ngombwa yuko bashaka umuntu uhorwa umwami, kubera ko umwami iteka atanze bashaka umuntu waba intaji babaye intandaro yuko atanga. Byabaye ngombwa yuko bafata wa wundi witwa Bayibayi wari wubatse urwo rugo rwe aho yari yikangiye amarozi. Niwe rero wabaye igitambo bahoye bavuga ko ari we waba wahitanye Rwabugiri. Ubwo urumva rero ko mu by'ukuri ihorwa rya Rwabugiri ryageretswe kuri Bayibayi ko yaba yaratongereye urwo rugo yubatse bwa nyuma yamwubakiye kugira ngo bagakeka ko ariyo mpamvu ni ibintu by'abapfumu nyine bashatse kumwegekaho urwo rupfu. Ubwo rero uwo Bayibayi ngo ari mwene buki yicirwa hamwe n'abana be ndetse ngo babiri n'umwuzukuru we, bituma bavuga ko umwami Rwabugiri yahoye irangiye. Ubwo rero bari barangije imihango yo kwirabura no kwera, noneho yo kwera Mibambwe wa kane Rutarindwa. Ubwo kubera ko yari yarimikiwe Ingeri ni hariya mu karere ka Nyaruguru, kandi icyo gihe umwami yari akiriho, yari yarimitswe kuri 22 bagereranya Ukuboza 1889. Kuva icyo gihe rero uwo Mibambwe ibyo ariko byose ntiyongeye kugira ubuzima bwiza ngo yatangiye kurwara
indwara idasanzwe yo kubyimbagana bitaga ibifutero niyo yahise imufata atangira kubyumba umubiri wose mbere yari umusore usimbuka neza ujya ku rugamba atangira kubyibuha kuko adashobora no kwiterura bitewe no gufumanga umubiri wose iyo ndwara yamuteye intege nke cyane ndetse ku buryo Rwabugiri ngo yasanze mbere y'uko anatanga yabonaga ko rutarirwa atagishoboye kuzima ingoma neza ndetse ngo agena umwe mu bana be uzamusimbura umwe mu bana barutarirwa urumva yabonaga ko nta buzima afite kandi we yumvaga azaramba kuko yari akiri muto afite imyaka 50 n'ingahe urumva akiri muto yumva ko azamara imyaka myinshi noneho rero agashyiraho akimika uwo mwuzukuru we abona ko ndagiye gupfa ndetse yari yaramugennye mu bana barutarindwa ariko ntabwo ari mu bana barwa ni ukuvuga mu buzukuru bana barutarindwa hari mw'abana hari habakeka ko yaba arirangira yari mwene musore kandi hari umwana umwe witwaga Rangira se nibukanye niwe ari we nawe yakomokaga mu bakono nyina yari umukondokazi bakeka ko ari we wazimye ingoma uwo rero Rangira nawe nyine yaguye hamwe yapfanye na se ariko ibyo byose urumva ko batashoboye kumwimika icyabiteye abantu batangira no kumurwanya aho Rwabugiri amagiriye gutanga bari bazi bwa mbere yuko uriya Rutarindwa ari mwene Gacinya nawe yari mwene Rwabika rwa Gahindiro Gacinya yari umwuzukuru wa Gahindiro umva Gacinyo rero yari umuvandimwe wa Kigeli Rwabugiri kuko base babaga indi imwe se wa Rwabugiri yari Rwogera rwa Gahindiro se wa Gacinya nawe akaba Rwabika rwa Gahindiro ngwe rwose Rutarindwa yari igikomangoma ko yakomokaga kuri Gahindiro nta mpamvu yo gukeka rero ko kuba umwami bitabye ariko kubiru nako ku bantu bamwe na bamwe bumvaga atabikwiye nyamara twibuke ko ingoma Nyeginya yari ishingiye ku bwiru ariko kwirajya ari ishingiye ku mugabekazi kandi umugabekazi wari wereye ingoma yitwaga Nyiraburunga akaba yari umukondokazi kandi akaba ari we wagomba kuzaba umugabekazi mu by'ubwiru naho watarabizi ariko Rwabugiri yari abizi ko agomba kuzaba umugabekazi yari yaramaze gupfa rero yari yaratanzwe na Rwabugiri mu bari baragambaniye nyina mu rukweri ibyo rero byerekanaga ko Rutarindwa ari we abaye umwami abikwiye ko nyina yari yarereje ingoma nk'umugabekazi iyo atabaye n'ubundi yari kuba umuvandimwe Barwinyonza cyangwa Karara nawe babaga indi imwe bari abana ba Nyiraburunga nibo bagombaga kwima ingoma ibyo rero bivuze ko abashidikanyaga mu by'ukuri bibeshyaga kuko ku by'ubwiru niba Rutarindwa yarabaye umwana warezwe wemewe na Rwabugiri kandi akomoka ku muntu wari wereje ingoma nk'umugabekazi kandi bizwi yuko irage ry'ingoma Nyiginya ryari rishingiye ku mugabekazi ntabwo ryari rishingiye ku mwami ryari rishingiye ku mugabekazi umugabekazi rero wari wareje ingoma yari Nyiraburunga rero niwe wari wereje kuzabyara uzasimbura Rwabugiri bivuze ko Rutarindwa yari yemewe ingoma yari yemeye nk'umwami w'icyo gihe ariko abenshi baramurwanyaga abantu bo hanze batari bazi iby'ubwiru bumvaga ko niba atari mwene Rwabugiri atagomba kwima ingoma ariko kuri Rwabugiri yari umwami mu bategetsi batemeraga Rutarindwa nk'umwana ubikwiwe harimo Kabare na Ruhinankiko rero bari bene Rwakagara nyina wa Kabare na Ruhinankiko yari Urujeni umukobwa wa Gahindiro urumva nabo bari buzukuru w'umwami ku mwana we w'umukobwa witwaga Urujeni hari n'undi mwiru mukuru utamwemeraga witwaga Rukangirashyamba ndetse ngo hari n'umutware mukuru w'abashakamba witwaga Rutishereka abo bose ntibemeraga
urutaringwa kuko babonaga atari umwana w'umwami ariko ni byo kutamenya ubwira bwamwemeraga harimo rutikanga mwene nkuriyingoma wari umwindi mwira umukuru ugeneye kwimika n'ubundi umwami hari uwitwaga bakiba babene ndungutsi hari abantu benshi bari bazi iby'ubwiru baramwemeraga ya twavuze harabiru bari bashinzwe kurinda ingoma Karinga hari bari babiru bari bashinzwe kwimika umwami harimo inzego nyinshi mu biru inshingano zabo zinyuranye buri muryango kagira icyo ushinzwe bitaga abiru gakondo cyangwa babiru gakondo bari bashinzwe ibyo bitaga gakondo hakaba rero nabiru bashinzwe byose kandi abo biru bose izo nzu zose zarimbaga ku mwami yimye bagashyiraho umwami wabo bari afitagiraga n'ingoma zabo ibi ngibyo byaba ikindi kiganiro kijyanye nabyo umwami rero n'umugabekazi icyo gihe bimukiye kigoma ni ukuvuga umwami Rutalindwa bamaze kwima bakurikijwe imihango y'ibwami nyakuri ndetse na Kanjogera n'abarima muri gushyashya aba nyirambibambwe kuko yari umugabekazi w'umutsindirano kuri Bambwe wa Kane Rutalindwa icyo gihe habayemo ibice bibiri urebye ibwami abemeraga Rutalindwa n'abatemera nk'abatware bakuru b'ingabo bamwemeraga ni nk'abisangwa watwaraga ingangurarugo witwaga Mugugu ari n'umu wari umutoni kugira Rwabugiri ari umutware w'abarasa abarasa bari ingabo zo mu Gisaka hari mu higirwa umutware w'Inyaruguru Nyaruguru harimo ingabo zikomeye cyane harimo umutwe w'ijuru akunda kuvuga kandi tumenye ko uwo nguwo mu higirwa we yari ndamwende nyina wabo nawe nyina yari umukondokazi ariko we ntiyashoboraga kwima ingoma kuko nyina atari yarereye ingoma ng'umugabekazi naho yari umukondokazi wari washoboraga ku umwami gusa yari uwo nguwo Rutalindwa n'abavandimwe basangiye nyina Kinyonza na Karara ikibazo gikomeye rero kubaho kiba Rutalindwa kibaye kirakomeye kirabakomeranye ndetse byerekana ko twose Rutalindwa afite uburwayi bukomeye bituma umuza gutekereza neza ubwo burwayi rw'ifutero kandi akaba batandamwemera benshi byatumye agira intege nke mu gihugu ibyo byatumye cyukura hari ikibazo nanone kubera ibitekerezo bike Mibambwe Rutalindwa ntabwo yashoboye no kurinda abana be bose yabashyiraga iruhande rwe akabagendana kandi abona bamuhiga ntabwo yashoboye gukora nk'uko Ndahiro wa kabiri cya Matari yabikoze yabonye afite ibibazo umwana umwe ajya kumucumbikisha ajya kubunda kwa nyirasenge ikarago ariko we abana be bose babanaga nawe mu nzu nk'aho bose bari bafite nyina umwe ntibyumvikana iyi myifatire ya Rutalindwa nayo itumvikana yerekanaga intege ze nkeya ndetse mu higirwa na Barwinyoza bari biyegereje Kanjogera na Musinga kuko babonaga naho bakundaga Rutalindwa ariko babonaga ko ntajya azashoboye atazashobora ingoma byanze bikunze azavanwaho na Musinga byanze bikunze kuko babonaga uruhande rwe ari rwo bafite ibitekerezo naho we asa naho indwara yamujunze indwara y'ibifutero Kabare nawe yageragezaga kwikiza buke buke abashoboraga kumurwanya mu Rwanda rwa Mibambwe nk'abo ba Mugugu nk'abo ba Bisangwa abo bose bagiye bagwa ku rugamba ku bintu byari bigaragara yuko bashoboraga kubikiza kandi nabo babibona rwose Nyirambibambwe we yigerezaga Rutalindwa ku bwenge bwe kuko nawe yari yashaka kwa atamucyana kutajya kureye kuko agiye kureye yenda yari gushobora kubona ukuntu yazamwikiza ariko yamushyira yamugendaga hafi kuko yimuke n'abakwimuka bakagenda bagendana ni nacyo gihe Mugugu nawe mwene Shumbusho wari umutware w'abarasa yakuha icyizere
kuko nyine yabonaga babonaga amukunda kandi atumvikana na Kanjogera ibyo rero babyegurira uyitwaga Rwayitare wa rimwe ni rutishereka kubera yuko babonaga rutishereka ari we uri kumwe nabo nyamara rutishereka mbere yari umuyoboshye cyane wa Rutarindwa ariko nawe ntiyamuhindutse kubera kumwanga yasanze ukwiyegereza umuntu uwo nguwo witege nke ari uguta umwanya ntawo byazamugeza yarebaga inyungu ze kuko bamugiraga inama ntiyumve baramubwiraga bati abana be bashyira ahantu batazagira icyo baba habaye ikibazo akanga bamubwira bati kuraho uyu nguwo ushyireho uyu akanga ubwo rero basanga umuntu bari kumwe nawe niko nako byagenze kuri kururiya mwene nyina wabo witwaga Mwigirwa yari yamugiraga inama zo kugabira abamuri abamwegereye ariko ntabyumva asanga nta muntu bari kumwe amuvaho Barwinyonza ntiyari azi ko mu by'ukuri Barwinyonza we ntiyagomba no kumuvaho byanze bikunze kuko yaza kubajya ubwiru ntiyagomba kumuvaho yagomba kumwomeraho yashaka agapfana nayo kuko n'ubundi igihe ushobora kwima ingoma ntiyari azi ko nyina yari umugabekazi nyina yari yarabaye umugabe yagomba kuba umugabekazi n'urwaye yaratanzwe witwaga Nyiraburunga kandi Nyiraburunga rero yari afite abana abo bana nyine nka Barwinyonza ari umwana we nawe yashoboraga kwima ingoma urumva rero igihe cyose bakwiye Rutarindwa n'undi bagomba kumwikiza ariko ntiyari abizi kuko abana b'ibwami ntibamenyaga ibyo bijyanye n'ubwiru umwami rero icyo gihe nyine yakoreye umuganura we bitiga gusatira hariya yegera za Huye nuko kubari ba intumwa ye ngo yarwabirinda mwene Mutara kabiri rwogera ipfa ahantu bita mu Kinyaga ni hariya twita Nyamasheke irazi mubwira yuko abazungu baciye urugerero ishanye nta n'abari Nyamasheke ni Rusizi mu karere ka Rusizi ko baciye urugerero ishanye kabana nayo tishereka bababonye uburyo kuko tishereka ari umuntu uzuguye cyane yarazi no kubura urugamba tishereka ari n'umwene gitoriwe naho kabare yari umwuzukuru wa Gahindiro bababonye uburyo bwo kohereza ingabo za Rutarindwa zimuri iruhande imbere y'abazungu kuko bari bazi ko abazungu bafite imbunda bashobora kuzirasa bari bazi ko ubujijwe icyo gihe zikaba zigabanutse byari bizwi ko bibujijwe rwose kurwanya abazungu kuva kuri Rwabugiri ku nambari hawe n'umwami w'ikaraga kandi nabo babaye barabyiboneye icyo gihe bohereza uwitwaga Nshoza Mihigo mwene Rwabugiri kuba ari we mugaba w'icyo gitero cy'ishangi abazungu bari ishangi rero bahise barasa ingabo ndetse barazimara ngo hapfuye ingabo nyinshi cyane biteye ubwoba uburyo abantu bagarutse babaye cyane bafurije abantu benshi nibwo bahise ubwami boherezayo abantu bavuga yuko icyo gitero cyakozwe na Bisangwa kuko indebwe ntaho bihuriye n'ibwami ndetse bohereza n'amaturo kugira ngo berekane yuko ari Bisangwa bikoze kuko Bisangwa we ntiyasubiye inyuma yabonye birutse bamuhigirwa n'abandi baragenda ati kera ko twarwanaga twatsindwa tukahungira mu Rwanda ngo ubuse turahunga duhungira hehe nibwo Bisangwa yagiye wegera abazungu baramurasa mu gahanga Musasu agwa aho ngaho ndetse apara n'umugaragu we wari umuherekeje wamutwaje inkoni y'itanu urumva ibyo ngibyo byerekana n'ubutwari bwa Bisangwa kuva kera ariko gihe rero Nshoza Mihigo we yisubiriye ibwami kuba yari yari yatsinze urugamba umwami yohereza abazungu intumwa zo kubabeshya ko ari Bisangwa bateye ku bwende bwe ntawe bimutumye abazungu nyine barabyemeye ndetse bohereza n'amaturo y'imyenda ibintu byinshi ariko basabwa kohereza utagarwa bene na Rwitegembya kuza guserukira umwami aho ngaho mu Kinyaga muri turiya turere tubiri nana ko ku nkombe z'icyatsi cy'Ikivuzozo ubwo Rwabirinda na Rwitegembya ni nabo bari abatware b'utwo turere tw'inkengero z'Ikivu abatware bagiye ishangi n'aya maturo bari boherereje umwami nta bwami bayakiriye bahise bigira inama yo kujya kwajugunya mu Kanyaru kuko yari amaturo yoherejwe n'abanzi kandi kubera ko bari babiciye abantu ku rugamba ubwo ngubwo babagara babisha
nyuma y'urupfu rwa Bisangwa Birumva rukurikira rwa Mugugu n'abandi benshi bari bamaze gupfa bakurikiye n'izindi mpfu za Sehene bari wazunguye Bisangwa byo byose byatumye babona ko umwami afite intege nke ngo hari n'umururi to gacyoya ngo hari umutware w'Inyange yari yarihungiye yarasubiye iwabo kuko yari mu ngabo za Rwabugiri ariko abonye ko Rwabugiri amaze gushyiraho imbuto bukomeye kuri Kabare abone yuko yende yazatangwa kandi Kabare yari yarayishu umwanzi we cyo rero yakomeje kwihungira yakomeje gukurikirana iby'ibwami ariko ahungira ajya iwabo hariya mu Bwambarangwe cyangwa mu Kirundo aho yatwaraga nawe ahikatira igice kinini kuko ntamurushaga imbaraga muri kiriya gihugu yego umwami ntabwo ya Burundi bagira icyo bita federation ntabwo umwami yapfaga gutera umutwaro uko ashatse yateraga gusa abantu bateye igihugu cy'abanyamahanga ariko abatware ntabwo yabyitagaho cyane umwami w'u Burundi nk'iby'i Rwanda ibyo rero nabwo yabwamugiraga inama kugira ngo amuzanire umwana wa murindire ntiyabyiyemeye cyangwa ngo amushishe kuri Karara bari ku mupaka mu murindireho ntabwo ntarindwa yabyemeye ibyo byose byatumye berekana byereka ko rutarindwa yari afite intege nke mu bitege nta byemezo yashoboye gufata kubera ya ndwara yari yaramuzahaje y'ibifuterano ibyo byose byatumye byerekana ko ari umwami ufite intege nke ndetse kanjogera abona yuko ashobora kwimika umwana we kuko nawe yari umwana w'umwami twibuke ko hari harabaye ikosa ryo kumwimika nk'umusindirano kandi bibujijwe nk'umugabekazi w'umusindirano ufitanye umwana n'umwami kuko icyo gihe yashoboraga nk'umugabekazi nawe ashobora kwituma bimika umuhungu we kuko iyo ubaye umugabekazi uba ufite uburenganzira bwo kwimika umwe gutuma umwe mu bana bawe yimika nk'umwana kuko tubika ko irage ryari rishingiye ku mugabekazi ku ngoma Nyiginya ubwo rero ntabwo ari abagore b'umwami bose ntibashobora kubyara umwami habagaho umwe gusa umugabekazi ushobora kubyara umwami urumva ko irage rero ritari rishingiye ku mugabo ahubwo rishingiye ku mugabekazi ni ukuvuga ko mu Rwanda kuva kera igitsina gore cyageze agaciro urebye ka mbona kararushaga nako umugabo kubera ko niba kugira ngo uhimike umwami ugomba gushingirira ajye ku mugabekazi utarishingira ku mugabo byerekana ko umugabekazi yari afite agaciro gakomeye cyane donc igitsina gore cyari gihaba agaciro gakomeye ibwami nk'umugabekazi urumva icyo ari byose iyo gihe umugabekazi mu bana be niho bakuraga umwami yaba umwana w'umwami atabawe arutarindwa ntabwo ari umwana wa Rwabugiri ariko baramwimitse kubera ko nyine hari umugabekazi byerekana rero ko irage ry'umwami ukurikira wimika bishingiye ku mugore ku rusuko rishingiye ku mugabo iyo yaba rishingiye ku mugabo ntibaba Rwabugiri ntaba yaratinyutse kwimika rutarindwa abiru ntibaba barabikoze ikosa Rwabugiri yakoze gusa nuko yimitse yashyizeho umugabekazi w'umutsindirano utari umukondokazi kandi nyina w'umwami ari umukondokazi ariko niryo kosa ryakoze naho ikosa ryo kwimika rutarindwa ntabwo ryari ikosa ryari ryemewe mu mategeko y'ubwiru y'irage ry'ibwami rishingiye ku mugabekazi ridashingiye nk'uko abantu babikeka ku mwami rishingiye ku gitsina gore ntabwo rishingiye ku gitsina gabo iyo yaba rishingiye ku gitsina gabo ntibaba barimitse rutarindwa ntibari no kubihora yari rishingiye umugabekazi kuri iki kiganiro umurage w'amateka kuri KT Radio maracyari kumwe nange Christophe Kivunge ndetse na Bwana Muvunanyambo Apollinaire tujye gukomeza kino kiganiro tuvuga no ku ntambara yo ku Rucunshu intambara ikaba yarabereye hano hano nyine nyuma yuko uyu mwami Mibambwe Rutarindwa yaramaze kuhimukira
ubwo rero ibya rutarindwa mu byukuri bamaze kubona yuko atagishoboye kwimane kuba umutware kuba umugaba umwami uhamye nk'uko Rwabugiri yari abyerekanye bamaze kwimukira ku rucunshu ndetse ari kumwe n'abana be bose nk'abana bafite nyina umwe ntibyumvikanaga ubwo byerekanaga ko bya rutarindwa mu byukuri bimeze nk'aho ari bya nyamunyago. Uru noneho rero ubu tugiye ku gice gikurikira cy'intambara yo ku rucunshu ukuntu igiye kuba kuko yimukiye ku rucunshu aho bagereye ku rucunshu rero noneho urwangano rwabaye imbona nkubona hagati y'impande zombi zagaragaje ku buryo bugaragara ko zihanganye zimeze nk'iziri ku rugerero impamvu rero yo kurwana nk'iyo ngibi inganururo n'imbarutso hakana gato nubundi ngo haba akantu gato kugira ku buryo barwana ariko si ubwaho rwabiteye imbarutso yabaye inzuki zari ziri aho abantu bari bitagwa bari mu mutwe w'ingabo utagurwiririza ngo ba ngabo z'abatwa nibo ngo bacokoje inzuki zari ziri aho hafi noneho ziza guhaguruka zibarya bagenda biruka ubwo abo kwa Musinga bayibonye abantu baje biruka bakeka yuko hari haba habaye baje kubatera ariko baza kubona yuko ari inzuki ariko ntibahagaritse n'ubundi babonye ko ibyo byose n'ubundi hageze ko barwane ibintu bikava mu nzira kubera ko cyane cyane ko bose bagendaga bafite intwaro byari byoroshye ko abantu barwana abantu biruka bagendana intwaro kandi ari mu gihe cy'amahoro byatumye abarwanira Musinga bihutiye kubatangira bibwira ko baje kubarwanya ariko ubundi bari bahunze izo nzuki iyo ntambara ntiyatinze kuko yahitanye abantu benshi ku mpande zombi ndetse bituma Rutarindwa abonye asubirijwe yitwikira mu nzu n'abo bana be bose ntawasigaye yafite abana bangahe Rutarindwa ntabwo ariko urebye hari abo nibuka bagira kuri bahungu nka batatu cyangwa abana bo bari benshi ariko abana b'abahungu bashobora kuba bagera no kuri batanu ntabwo bari ariko nabo bari cyane bari bakiri batoya hari utwana dutoya ariko umwana ashobora kwimara n'uruhinja bari abana batoya iyo abahisha nk'uko ntuze nk'uko umwami wa mbere yabikoze akabashyira hirya no hino intambara yari gukomera nta nubwo yari kuzavaho cyatewe n'uko yikubiyeho ibintu byose kandi atabishoboye ubwo rero abantu benshi bavuga uzarebe ku rutonde rw'abami ntago bakunda gushyiraho Rutarindwa bashyiraho Musinga agakurikira nk'umwami ukurikira Kigeli wa kane Rwabugiri ariko akenshi na kenshi abantu bazi iby'ubwiru bavuga ko iyo abantu bava indi imwe iyo umwe atsinze undi niwe wima ingoma agakurikira se ariko icyo gihe kubera ko Musinga yagomba yiswe Yuhi bamuhaye izina ry'ubwami Yuhi ntibamuha izina ry'ubwami Mibambwe byerekana rero ko nta Yuhi mwene Kigeli urabaho habaho Yuhi mwene Mibambwe bivuze rero ko bamwimitse bakamuha izina rya Mibambwe bari bemeye imbere y'amategeko ko Mibambwe ari umwami kuko izina rye batarikuyeho bashyize mwene Mibambwe niwe witwa Yuhi kuri gihe gihe numva Mibambwe Rutarindwa yaguma ku rutonde kubera ko abimitse Yuhi batigeze bamwambura iryo zina barihaye bamuhaye Yuhi kandi Yuhi ni mwene Mibambwe nta Yuhi mwene Kigeli ubaho mu mazina y'ibwa munyavuga ko ari nk'ikimenyetso cyerekana yuko nabo bemeraga ko uwo mwami koko ntibamwemeraga byabaye ibyo kutakurikiza amategeko y'ubwiru neza kugira ngo bamusibanganye burundu ni nk'imana yabikoze twereke ibintu by'ubwiru n'igitangaza intambara irangiye abiru bose ari abo kwa Musinga ari abaye bose bishyize hamwe kugira ngo bashobore kwimika Musinga ndetse abantu bose baguye mu nzu yo kwa
kwa Rutarindwa bose ba barugije baroza neza ivu bashyira mu nkangara marasi ibintu byose kugira ngo bajye bajye kubihamba cyangwa kubishyingura ku buryo bukurikije amategeko y'ubwiru umva ngamenya ngo barabganye habitaye masisi eh masisi cyangwa urucuro ariko ndumva ari masisi ese uyu Rutarindwa yitwikira mu nzu n'abana be yabikoreye kurushushu nyine yagiye ku rugamba ega barwaniye kurushushu neza ko barwanye se bamwe yamanutse bahuye n'abandi aho hafi bose baratuye kurushushu barwaniye aho hafi umva rero barwanye babonye atsinzwe ise yitwikira mu nzu kugira ngo batamufata akamushinyagurira iyo ntambara se iba kanjogera yarariye nawe yabaga aho hafi aho kurya bari baturanye kurushushu bose bagendaga baturanye ntago bajya akora ariko barwaniye aho hafi ku buryo nawe yashoboraga kugwa gutwikirwa ariko babaga bamurinze yashuraga nawe kwa kurugamba ariko ntabwo yabaga ari hanze yabaga ari mu nzu we kereka batwitse inzu ingoro yarari mu kereka bagitwitse nabone ntibyashobokaga yuko umwe muri bo yagombaga kubaho iyo ubundi bayita inzira y'urugomo iranazwi mu bwami inzira y'urugomo kwibaho abana b'umwami barwanira ingoma uyitsinze undi uyitsinze akaba ari we wima ingoma cyane cyane ko bombi banyina barabaga bekazi nta mpamvu yo ku kako atarabami ari musinga yari yemeye umwami kuko ari mwene Rwabugiri nyina ari umugabe kazi yarabihawe na Rwabugiri yari imitswe ari Rutarindwa yari byari byemeye ko umwami ko nyina ari umugabe kazi ndetse yari umugabe kazi ubanziriza kandi nyina yabanje yerekana rero ko Rutarindwa yari umwami wemewe n'amategeko ariko kubera ko bamuvanyeho bakamusimbuza muvandimwe we ubwo ngubwo yaratsinzwe yera kukubyerekeye inzira y'urugomo yaratsinzwe ubwami ikosa bakoze nuko batamwambuye izingo barihe y'umusinga akaguma ari Yuhi mwene Mibambwe kuko Yuhi ni mwene Mibambwe ntabwo ari mwene Kigeli ese Rutarindwa yigeze amenya wenda karagambane kandugira yamukiriye kuko yarakamenye rwose kuko impande zombi zarahanganye bakajya bamugira inama yimubwira bati ariko we yumvaga nta atazamushobora ntago yegeze kubera ubwe kubera kutaba tarakomeye mu mutwe neza ndiyumvaga ko ashobora kumukura yumvaga baha bafitanye igihango cy'uko atakomakoma ku mugabe kazi kuko umwami ubundi cyaraziraga yuko yatera umugabe kazi ntiyashobora kumutera mu by'ubwami nk'umwami ntiyashobora kumutera byari bujijwe yari yarabirahiriye ariko ugabe kazi we kwashaka kwimika umwana we yarabikoze abikorewe n'abasaza be n'abandi bashaka kumubonye nega ntabwo yarwanijwe n'abasaza be gusa n'abantu benshi nk'uru tishereka se ko ari n'umwe n'igitori ntabwo yari ntacyo yapfanaga na Kanjogera n'abandi benshi bari n'abariya bariya batwari benshi bari baramaze kwitandukanya na Rutarindwa n'abarwa inyonzi ubwo yari itandukanye ndajwa kandi babindimo nyuma niho byaje guhinduka ashaka kumurwanirira kandi atakiriho ubwo rero urumva ko mu by'ukuri intambara bari bayitsinzwe kuko bari ntibarwanirira utakiriho kuko na tuzabona ku ngoma ya Musinga yuko abenshi bashatse kwiyimika bashyiraho abana bo bishyiraho barwanya Musinga ariko bamurwanya igihe cyararenze kuko Rutarindwa yari yaramaze gutanga ngo bariho barwanira ibidashoboka n'ubundi ariko igihe ngo intambara yabaga Yuhi Musinga yarakiri mutoya kubera ko urumva yari yaravutse muri 1989 1987 yari afite nk'imyaka 17 ariko yari agasore imyaka 17 umwana we bwaba bari agasore yarariye neza akumeze neza ari umwana mu mutwe mu bitekerezo ariko igihagararo yarakomeye ari umusore yari agasore gatoya k'imyaka 17 katakomeye cyane ariko afite imbaraga twavuga ko ari nk'ingimbi nshuti
Mfite bakunzi ba KT Radio na angari udusorishi chiganiro. Umaraji wa mateka chuyu mozi chiganiro chibanze kubutegetse bw'umwami Mibambwe Rutalindwa wategetse u Rwanda mu myaka y'1895 ndetse n'1896. Mu kiganiro gitaha tuzareba n'amateka y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga waje asimbura uyu Mibambwe. Red Blue JD.